Chérie wanjye Gloria rero, urabona tumaze iminsi myinshi dukundana, iwanyu baranzi, nakwerekanye iwacu, mwana wa mama. Nagira ngo nubwo bwose iso yamfashe nk'imbwa, ndabimenyereye, nta muntu ujya unyubaha, abantu bose barambwira ngo ndi ikigoryi, abantu bakambwira ngo nta mafaranga ngira, ariko wowe byibura wabashije kunkunda. Nari ngize ngo tuganire, twumvikane uburyo twazabana igihe twakora. Tuzabana se nta murimo ufite, nta sambu? Erega Nta chérie kintu na wanjye, kimwe ufite. Wivunika, wivunika, ntuzi ya bya bikabutura nambaraga, ubu narajugunye, nabihaye abakene, ko iradu nigondeye ipantaro, wowe uzanana kugutura. Ipantaro se, ipantaro izamarira iki nta murimo ufite, nta n'isambu, ko ari byo byagira icyo bitumarira? Urumva ipantaro yazamarira? Hajya umugabo arahahanwa. None se, ndibutse mfite inkwavu ebyiri mu rugo, nzagurisha rumwe hanyuma nkugurire igitenge. Igitenge nta kintu nacyo cyamarira, kereka ari inzu n'isambu, nicyo kintu nibyo byagira icyo bimarira. Ariko njye abakobwa bose ngo ndashaka inzu, ngo inzu muririmbisha iminwa yanyu, ni ugupfa kuyubaka. Niba ushaka umugabo ufite inzu, uzashake umufundi, njye mbivuyemo irani. Nzashaka umufundi se kubera iki? Nzashaka umugabo ufite amafaranga n'inzu n'isambu, niwe mugabo nzashaka. Chérie uraje.